Ngoroba myiza nshuti bakunzi bacu tugeze mwanya makuru iteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'umenye ngikirere Meteo Rwanda cyo giye kwabagezaho nitwa umuhoza Janet. Uyu munsi twabyutse turangwa n'ibihe by'umucyo mu masaha ya gitondo ndetse no kugicamunsi. Naho umunsi wejo naho hazabyuka mu Rwanda harangwa n'ibihe by'umucyo naho umuyaga uzafite icyerekezo cy'amajyaruguru y'uburengerazuba ariko mu muyaga ndetse n'ibicu bihari ntamvura bizatanga. Ku masaha ya gitondo mu majyepfo hazakomeza harangwe n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura. Naho ku masaha ya gitondo mu burengerazuba naho bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura amasaha ya gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degree Celsius 11 kizagaragara mu karere ka Nyabihu. Abandi bazaba ari hagati ya degree Celsius 11 na degree Celsius 17. Naho mu majyaruguru mu masaha ya gitondo naho bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu majyaruguru kizaba kingana na degree Celsius 12 kizagaragara mu karere ka Burera. Abandi bazaba ari hagati ya degree Celsius 12 na degree Celsius 14. Mu burasirazuba naho bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu burasirazuba kizaba kingana na degree Celsius 14 kizagaragara mu karere ka Kirehe. Abandi bazaba ari hagati ya degree Celsius 14 na degree Celsius 16. Mujyi wa Kigali natwe tuzabyuka dufite ibihe by'ibicu byiganje mu masaha ya gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degree Celsius 16. Ku masaha yo kugicamunsi mu majyepfo hazakomeza harangwe n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura. Naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degree Celsius 26. Mu burengerazuba naho bazabyuka bazirirwa bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha ku gicamunsi naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degree Celsius 26. Mu majyaruguru naho bazaba bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha ku gicamunsi naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degree Celsius 24. Mu burasirazuba naho bazaba bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degree Celsius 28. Mujyi wa Kigali natwe tuzaba dufite ibihe by'ibicu byiganje ku masaha ku gicamunsi naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degree Celsius 27. Turebye uko ikirere kizaba cyifashe mu Rwanda ndetse no muri Afurika y'Iburasirazuba muri iyi minsi itanu ikurikira. Tuzaba dufite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku minsi itanu ikurikira mu Rwanda ndetse no mu gace ka Afurika y'Iburasirazuba. Ni ukuvuga tuzaba dufite imiyaga ariko iyo miyaga nta mvura izatanga ndetse n'ubuheri buhari mu Burasirazuba nta mvura izatanga. Naho mu Rwanda ejo mu gitondo izuba rizarasa saa 11:56 za mu gitondo rirenge saa 12:02 za nimugoroba. Murakoze mugire umugoroba mwiza.